Ibitekerezo ntabwo ugira. Inde? Nta rurimi ugira utekera cyangwa umutwe. Inde? Mbuzi, ugiye he? Eh? Ugiye he? Kingiye mu kazi, mwana. Mu kahe kazi? Ngiye mu kazi, hari umuntu ngiye kureba. Umuntu ngiye kureba. Mukamwe. Mbuzi, mbuzi. Ugiye mu kahe kazi? Ugiye udohereze mbuzi izo kazi k'imigozo. Utazavuga ngo mu rugo ngo upfunza ngo umukozi ngo udafite akamaro. Zizane njya kuziyogereza, zana hano. Oya, njye ngiye mu kazi ariko. Mu kahe kazi? Kazi kazi neza ko bize. Ese ubwo urakomeye? Njye ngiye mu kazi nyine. Ntuzi akahe kazi? Ubwo iki? Akahe kazi? Neza ko bize, nkora akahe kazi? Nzi ko ikintu umwuga utunga ari ubumotari bwonyine. None se ikindi kibazo ni ikihe? None uramotara nta moto ufite? Nta moto mfite se ntayigira. Ntuzi iri he moto? Wowe wabaye. Igirayo moto iri he? Moto iri hano. Nta moto ihari yewe. Wowe kubera iki se? Moto nayihari. Muzi numva mbana nkubwiye. Niba tubana mu rugo ni njyewe nawe twenyine tuhaba, sibyo? None. Ubwo rero dufite uburenganzira bungana ku bintu biri hano mu rugo. Oya, aho wabera. Uburenganzira bungana. Ariko twenda kunganya, sibyo? None se ubundi ikibazo ni Nta murumuna w'umusaza, bose si baba barashaje se? Eh. Yewe, bose baba barashaje. Ubwo rero twenda kunganya natwe. None ikibazo ni ikihe? Ikibazo gihari ni ukuntu uri kwifata ukavuga ngo ugiye ngo mu kimotari utambajije. Yeee. Ntuzi ubugize ugenda ureba hamwe habikwa moto, ugize ureba usanga harimo moto. Ntabwo narebyemo, ngiye kureba ko irimo ngenda. None se Sibona nayishyize. iyo ubanza kumbaza ze kuva kare. Sibona nayishyize. Moto rero ntayigira. Nayikize gute? Moto ntayigira. Kubera iki? Moto narayitije. Iminsi umaze ku Gisenyi waragiye kurya amafi n'amasamake se, uvanga n'amakoko n'ibindi bintu byose ntazi n'isambaza. None se wowe wigeze ubwira? Nuza hano mu rugo wari uzi ko ndi kurya? Nta biryo nagusigiye se? Nuzi ibyo wazigiye n'ibyo nawe nyibwira kurya ibyumweru bingahe byose. None se ubwo reka nkubaze. Ibyo bihure na moto yawe. Eha, yego ra, reka mpite musobanura ahantu aho bihuriye. Rero n'ubundi nari ngiye kuzanyukira, mpita mfata moto yawe ndayikodesha ukwezi. Wagira gute? Nayikodesheje ukwezi kose, uwo muntu ampa amafaranga nanjye bari buntunge icyo cyumweru. Radiyo yipfuye uzi ukuntu ipfa? Radiyo yapfuye. Intebe y'ishuri na radiyo. Uzi ukuntu ipfa radiyo? Iyi ni intebe na radiyo. Oya, wabonye ukuntu ipfa? Inde? Iradiyo. Wabonye uko ipfa? Iradiyo ni iyande? Wabonye uko ipfa? Yagiye kuyikoresha se niba iradiyo yarapfuye? Oya. Nakubwiye ngo wabonye ukuntu radiyo ipfa. Inde? Eh. Radiyo ukuntu ipfa urabizi cyane? Nuko utazi ya sogokuru. Oya, urabizi ukuntu ipfa? Yapfuye hagiye kujyamo n'amakuru ya saa 8, iradiyo ya sogokuru. Uzi iyo ari nzima iri Irapfa kuvuga? iratwekera ngo me yarapfuye. Banza wumve. Yego. Uzi iyo ari nzima iri kuvuga? Iyi. Iyo uyikuye antene irakomeza ikavuga. Iradiyo. Eh, iyo uyikuye antene. Uyishyiraho akatsinga. Nawe rero buriya umuntu ashobora kugucomekaho urutsinga. Onyumvire, ubuze igihe ugiye kumuza gute n'amaradiyo? Njye iyo mikino uyijyana hirya kugira ngo matanya ngo arayitije. Uyikodesheje nka. Ntabwo nayitije, nayimukodesheje ukwezi n'ugushaza. Narakubwiye se ngo uyikodeshe? Inde? Nawe ngo uyikodeshe. Niba tubana hano mu rugo wakishimira ko inzara inyinshi. Njyewe ndagusigiye sidoke y'ibiryo ukambwira ngo ibiryo byashize se? Waba se uri ngunda, waba uri iki? Ngaho ibintu akibara bya kera mu cyumweru gishize. Umweru Ibintu byo mu cyumweru gishize uracyari kubibara koko. Ugira umutiba mu nda se ku buryo wambwira ngo ibyo kunywa ngo ntabihari? Ntabwo wajya ureka ibyo ngibyo. Wakodesheje moto iyo mikino. Nibaza njye niba twenda kunganya uburenganzira hano ugatangira. Nta burenganzira tunganya. Twenda kunganya. Ntabwo twenda kunganya iki? Muzi ntabwo nayigurisha, ahubwo nayigurisha yaba yatunganya uburenganzira bwo narayigurisha. None ngo ikodeshe. Narayikodesha kwa twenda kunganya Iyo uburenganzira. mikino. Azenda Imikino ziba- yibagirwa. Yagenda ziba aho ngaho, mwana. Sawa, reka njye kwirebera moto ye nigende. Nabwo. Uretse- Ubwo. Ubwiki ariko ibwiki urashaka iki? Njyewe ndi kukubwira ibintu ukanga kubyumva, nicyo kimbabaza. Reka njye kwirebera moto nigire mu Urayireba heza, harabayemo motora. Itabaye se? Nayibamo, narayikodesheje ukwezi. Iyo mikino nakubwiye ngo uyigabanye. Ese wowe uragiye kurya amasamaki n'amasambaza iyo uhanoye nako ubwo. Birakureba wowe ibyo nagiyemo. Aha. Birakureba. Ntabwo bindeba. None se wowe musaba uburenganzira bwo kujya mu genda? Ntabwo bindeba. Aha, okay, ntabwo bindeba, ariko nawe ibyo nakoze ntabwo bikureba. Sawa, ubwo bitandeba none nibeshye nyibure. Sawa, nibeshye nyibure. Ibyo nakoze ubuse munsi wari yarugo ndeba, arugo ndeba wari wanayishe nako nta nubwo abonye mwe mwana yatwitse ubwo mwe mwashyize mu makara mwayi arugo bindeba, nawe ntabwo bikureba, ubwo rero byandeba, byandeba. Wumva ntushaka nkubwire jeni ugabanye ibintu by'imikino. Nizere ko wiganiriraga, nizere ko wiganiriraga. Inde? Kandi buriya Inde? nakubwiye ngo Iki se? nizere ko wikiniraga. Ubaye iki se? Moto yanjye irahari cyangwa ntayihari? Inyi? Na irahari na cyangwa ntayihari? Inyi? Moto. Yagiye he? Iri hehe? Inyi? Wayishyize? Moto? Eh. Wayishyize hehe? Ndi kukubaza, wayishyize wowe? Inde? Wowe. Moto? Eh. Moto yawe singiyi kazi ko sino urayifite na Nyine moto? Moto ko nawe mbonye, moto iri? Inyi? Moto. Ubwo yaragiye. Igira amaguru se? Inyi? Igira amaguru. Moto? Eh. Moto? Mm. Narayikodesheje, narayikodesheje. Warikodesha? Narayikodesheje moto. Nkande nkande? Ese bose ubu niba ngiye tunganya uburenganzira? Ntabwo agutunganya uburenganzira ku mitungo yanjye. Wumva ubwo nyine bitangiye kwivanga, ubwo utangiye kugira gutyo, ubwo utangiye kubivangavanga nyabwo. Nayigurishije, ukwezi nikurangira sasa igarura moto. Hamagara umuntu wayihanze agire moto, gira vuba. Inde? Gira vuba. Nta nubwo ansigiye nimero ze, nimbona ko zikugeze azayigarura. Urapfuye rero, urapfuye. Inde? Zana moto yanjye. Moto yanjye? Yizane moto yanjye. Azayizana, azayizana. Mubwira yizane. Inde se? Uwo wayihaye. Ndamuzi se ko nabonyemo amafaranga, ukwezi nigushaka azayigarura, moto azayigarura. Uratekereza cyangwa urasaba? Inde? Wahaye moto umuntu utazi? Ntabwo muzi, nabonaga ari kugenda kuri moto. Ngo nguke? Yirirwa agenda kuri moto, uzamubona, uzamubona. None uzaba nyifite, uzaba nyifite ubu moto yawe Uzamubona. Uzamubona, uzamubona mu muhanda kugenda binyuzamo. Ariko ugira ururimi ruvuga gusa, utekereza ntabwo ugira, nta rurimi ugira utekera cyangwa umutwe. Inde? Moto yawe narayikodesheje, narayikodesheje. Basi, basi, moto yawe.